Nguhaye ikaze wo kurikiye iki kiganiro cy'uyu munsi kuri channel y'Ikinyarwanda n'umuco nyarwanda. Ngewe ndi Ntirumara Intwari, nkunda amahoro nk'uko bisanzwe. Muriteguye se rero twanzike mu by'uyu munsi tuganire. Ni mwisange kuri gakondo. Uzumva abakuze bavuga ngo intambara ishyize kera yica n'uwari kuramo. Cyangwa se bakavuga ngo urugamba rushyize kera ruhinyuza intwari. Uzumva abakuze bari mu zabukuru biganyira, umwe bahaguruka inkonokono zigakocokera mu mavi n'izindi ngingo zungikanye, bati mwana wanjye se kugira ngo nkine umusore nkiri inkumi y'igishongore nuko nari imeze. Bati iminsi iteka inzovu mu rwabya n'izindi mvugo zitandukanye. Bati izabukuru, mbese ukumva abantu bakuru barirahira ukuntu mbere bari bafite imbaraga, bari rwose abanyambaraga, bari bakomeye batisukirwa batavugirwamo, ariko iminsi ikaba nyine yarabagize nka kamwe igira inzovu mu rwabyo. Nguko mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kureba imvugo ebyiri abanyarwanda bakunda gukoresha. Ni umugani ngo urugiye kera ruhinyuza intwari, ndetse hakaba n'imvugo bakunda gukoresha byihariye ariko zikomoka hamwe, bati genda mpongo urashaje. Niyo bashaka kubyinirira ku muntu nyine ugeze mu zabukuru, wenda nk'abari mu kigero cye cyangwa bari munsi ya gato, bamuninjura bashaka mbese nko kumuseka ariko batebya mu buse n'amashyengo bya Kinyarwanda, dore ko buryo itari gifura ubuse n'amashyengo bitabura. Reka rero turebe ngo umugani ngo urugiye kera ruhinyuza intwari ukomoka hehe, ushaka gusobanura iki uyu mugani ngo urugiye kera ruhinyuza intwari? Abanyarwanda bawukoresha igihe umuntu wari intwari warushoboye ibintu runaka agezaho noneho akagamburuzwa, ni ukuvuga agatsindwa cyangwa akaneshwa, bitewe n'uko ibibazo byinshi cyangwa se ibyamugerageje byabaye byinshi cyane bikarangira bimurenze agatsindwa akagamburuzwa, kandi rwose ntako tari yaragize, bikarangira rero avuye ku izima niba hari nk'icyo yari atumbiriye akakireka, cyangwa se niba ari nk'uwamurwanyaga akamunesha n'ibindi. Abantu rero bakamuvugisha bamurema agatima kandi bamwumvisha rwose ko atari we wenyine, ko biri muri kamere muntu, ko iyo ugerageje cyane guhangana n'ikintu birangira kigutsinze iyo gikomeje guhozaho, nuko bati urugiye kera ruhinyuza intwari. Bati hangana bibaho nta kutare wagize. Uyu mugani rero wakomotse ku musaza witwaga Mpongo w'ibwana Mukari mu Bashumba. Ubu ngubu ni mu karere ka Huye, ukaba waramamaye mu myaka y'igihumbi na za 1800. Reka tubijyamo rero turebe. Uyu Mpongo nyine ni nawe nigeze gukomozaho, bajya bavuga ngo genda Mpongo urashaje. Uyu rero musaza ntabwo yahoze ari umusaza birumvikana, yabayeho ubundi ku ngoma y'umwami Yuhi Gahindiro, aba intwari cyane. Ubutwari bwe rero bwabaye ikimenya bose. Icyo gihe ubutwari bwapinurwaga akenshi mu kurasanira u Rwanda no kururinda ababisha, ndetse no kubasha kunyaga ubutaka, inka n'indi mitungo mu bihugu twari duturanye. Mpongo rero yabaye icyamamare biva no ku ngoma ya Gahindiro, bigera yewe no kuyamutara Rwogera. Abarundi rero bakundaga gutera Mpongo ubutitsa bashaka kumunyaga inka ze, ariko akabarwanya cyane. Yari umurashi ukomeye Mpongo, muntu imwumve yaramaze gusaza ngo mugire ngo yari agafuka imvugo arimwe, oya pe. Mpongo yari umurashi utisukirwa, nuko agahangana n'abo barundi babaga bashaka kumunyagira inka, akabanesha akabatatanya bagakwira imishwaro nta n'inkuru. Bituma rero bazinuka urugo rwe burundu kubera ko baramaze kubona ko n'ubundi uko bagerageje kumutera abirukana nta nkuru, abatahasize agatwe bakagenda biruka amasigamana. Umunsi umwe rero abarundi baza kuza ari mu gicuku batera u Rwanda, ariko bihurana n'uko muri iryo joro Mpongo yari yarayatongana n'umugore we maze akamuhunga akajya kwigandurira imyambi. Nuko bwenda gucya umuhungu wa Mpongo ajya ku mubwiherero, maze akibona amaso y'abarundi bari bari hafi aho ngaho bagenda babegera mbese muri icyo gitero, nuko niko kwirukanka ajya kubwira se ati ibintu byacitse twatewe abarundi baduteye.
isaramubaza ati warebye neza ubona nyoka atari muri aba ngabo urumva nyine bari baraye bacyocyorana bashkwanye umwana ati usubwumva yaba ari mu gitero kije kutunyaga giti nuko birangira mpongo amwumvise maze araza asanga koko na nyina ntabwo ari muri abo barundi urumva yavugishwaga no gushwana byonyine maze arabarasa nk'ibisanzwe abakwiza imishwaro baratatana inkaze nabwo ntibabasha kuzinyana nuko uko rero byakomeje kugenda ibihe nyine bisimburana n'ibindi burya umuntu arasaza umuntu abagenda akura abarundi rero bigira inama babona ko kunyaga inka za mpongo bitazoroha niko kwigira inama yo kuvuga bati nimureke reka tumutege iminsi nimutegereze inama ara gucika intege inama ara kugera mu zabukuru inka tuzaza tumutsinde bitatugoye maze tuzinyage nuko mpongo rero amaze kugera mu zabukuru abarundi baraje barongera baramutera nk'uko bisanzwe ariko bihurana nuko nta mbaraga yari agifite yari amaze kwisazira birumvikana nuko ntiyirirwa asaza imigeri yirirwa rwose arwana nabo arabareka ati nimuzitware areba ukuntu bagabagabana inka ze izo yahoze arasanira ari umugabo w'igikwerere ndetse n'umusore w'intarumikwa mbere yaho abona ukuntu abarundi bazigabyemo rwose bakazigabagabana agahinda karamwica nuko avugana agahinda n'ikiniga ati nimuzijyane muragatsindwa n'uruhanga rwa Rwogera nta kindi bumvise ayo magambo ye baramuseka cyane bati genda mpongo urashaje koko nta gacumu nta n'agaheto koko aho bakaba barashaka nko kumuninjira bavuga bati inka zawe tuzinyaza utanarwanye nuko bararebana baraseka nyine birumvikana bamwishima hejuru banamukina kumubyimba icyakora abakuru muri bo bagira impuhwe bati agishoboye kuturwanya kadutsinda rwose yaradutsinze cyane inka ze ntitwazitwara none tumufatiranye n'izabukuru aratureka nta no kurwana nimureke tumusubize inka ze kuko ibi ntabwo byaba ari ukunyaga ahubwo byaba ari ugushimuta nuko inka za mpongo rero barazireka barazisiga bamaze kubona ko nubwo bari bazijyanye kubera izabukuru atari uko mu by'ukuri bamutsinze agishoboye kuzirwanira maze inkuru iba kimomo kuva ubwo ngubwo iramenyekana ikwira ku musozi nuko rubanda rwo muri ako gace bakajya baganira babivuga mu matamatama bajujura bati mpongo wajyaga arwana n'ababisha akabanesha koko yari yemeye kunyagwa nta no kurwana baheraho ngaho rero bavuga bati koko burya urugiye kera ruhinyuza intwari umugani rero ukwira hose no mu Rwanda rwose mu gihugu n'ubu ngubu turacyawukoresha ukaba rero ukoreshwa igihe umuntu ntako atagize ariko kubera igihe kubera iminsi kubera ibintu bihora bimwisukaho bimugwa hejuru bikarangira neshejwe akagamburuzwa bati ni koko urugiye kera ruhinyuza intwari hakaba rero naho havuye wa mugani nyine bifitanye isano bisobanura kimwe urebye uvuga ngo intambara ishyize kera yica n'uwari kuramo ngaye nguko rero mwakize cyane kudukurikira mu kiganiro cy'uyu munsi ku bya mpongo n'umugani wamukomotseho ngo urugiye kera ruhinyuza intwari.